Ntusongere. Ehe. Ntusongere. Umva njye nkubwire. Ntusongere. Umva nkubwire, ntimukajye musebya ubw'abaganga. Ntuzongere. Umve, ntimukajye mubusebya. Na discipline yawe Umve, ngiyo man. mudufitiye umumaro munini cyane uhagije, ntimukajye mubasebya kwambura umuzamu. Attention. Amengiye garafe. Ariko man, nibagiwe. Eh? Uzi ko nabonye akazi kurya burya yapfiriye. Usigaye ukora epfiri, wabonye akazi. Amaze aho kwezi, ariko ikibazo man, ni ukuri ntago baraduhemba. Ntuse mukura mudahembwa? Byago baraduhemba ariko byaratinze. Natwe abazamu turi guhembwa sha muri iyi minsi. Namenye ko bizagenda. Ariko abazamu turi guhembwa. Ariko nagira ngo mwana muri 20,000 ntibaduhemba, nzayaguha njye kwishura. Njya pfa n'abantu ikintu kimwe. Nta mafaranga y'inzu mfite. Nuko se nkubwiye ngo baduhembye? Nyine wonguriza nanjye bampemba. Wa muhungu we, ko bangurije 20,000, baduhe 20,000 gusa, ukangurije 20,000 byuzuye, ariko muzahembwa na muje bundi. Ni mu minsi mike rwose. Umbabarire, nkunze kuguriza abantu amafaranga ntibanyishyure. Oya, Umbabarire, amafaranga nguhaye nayo uzayame, nta kuntu nabwira umugore. Nzakwishyura wese ayo duhembwa n'ubundi aje nzi ko umuntu aba yabariyemo, n'ubundi nzayaguha. Ntacyo, uri umuvandimwe, ugenda ukemura ikibazo, ubwo nawe ejo bundi nzaza kuyatora. Era sawa kabisa. Sawa sawa, ariko nzirikane. Oya, ndabizirikana. Nishyuza nabi uyahembe ntabwo twazakirana. Oya, ndabizirikana. Sawa. Uyu mugabo wamuhaye amafaranga yanjye ntiyakwiye kumusaba ko atari kunyishyura, we ntagira isoni, ntawe ushobora kuzaza byihanganira ugira neza, ariko kugira ngo makutirize wamugiye biragoye. Si koko muzatanga amafaranga yishimye yigira umuneza, ariko kugira ngo amwishyure ikaba ikibazo. Kamuhamagaye numve ukuntu ambwira. Oui. Allô, dogiteri. Ese ni wa muntu waguhaye udufaranga? Ubu ndi ku kazi, wari nashize ibyumweru 3, nanyura ngo nkadufata. None se uzabona ryese ahubwo? Nyine mbwi uza none se ko wambwiye ngo rimaze iminsi 3, kuko nzagukura hehe? Noneho ntacyo nyine, murakoze, sawa. Sawa. Ariko abaturage we usa aranyishyuza tu nangana ntayo nzamuha, yarayampaye, barampembye, ariko ntayo nzamuha, nategereze kwanza ko atazi naho nkorera. Ubundi se tu nagera hano sinzanamwakira, niyo yampamagaye singa no kumwitaba. Emwe nawe yagera aha ngaha nzabwira umuzamu ntakamwakira. Gusa abanyishyuza abantera n'iseseme, iseseme si biki. Kamari, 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 bimeze bite? Sha ni sawa, wandetse. Kumeze nk'uwumiwe se, wumiriwe hano ku muhanda, byagenze bitera? Wa mugabo ubu nataye umutwe. Kagira Nataye umutwe, ibibazo mu rugo byabaye byinshi, inzara yamaze kuba karande. Nagurije umugabo amafaranga, uzi ko nkora akazi k'izamu. Ibyo ndabizi. Barampembye, nkubitana n'umugabo ngo ni dogiteri, ngafite akazi, yabuzeho kwishyura inzu yose, ndayamuguza ajya gukodesha inzu. None hashize amezi 2 muhamagara kupa telefoni, narishyuje byaranze, usize uko nzabigenza. Amezi 2 yose? Amezi yose ararangiye. Aho si wa mudogiteri njya numva muri izi karitsiye? Niho atuye ko sinzahakorera, ntabwo nzahakorera. Dogiteri bita Karimuntu. Nubu? Ni uwo nguwo. Nkurikije ibyiwe, reka mba nguhera 1000 rero ujye kwigurira ibirayi, naho ubundi ayo sinzi ko azataha, ariko si uri gushaka? Niho ndi gushaka. None se uzahakorera? Hakorera si ariko si hafi ahara, ndahazi. None se Ariko gusa wafashe ukajya kuhanyereka? Hari ikibazo gusa, wagerayo ute ko bigoye? Uriya mugabo ko agira utuntu. Njyewe maze kumenya ahantu akorera, kumugeraho biroroshye, kuko nanjye mfite umutwe nubwo mbona gutya. Umutwe birimo kabisa. Kuba indaya amanywa nijoro. Ibyo byoroshye, namaze kumenya aho akorera namugeraho kandi nahavamo aya mafaranga yanjye. Ibyo biroroshye, ndahakugeza. Ngo abe umpaye icyo 1000 basi nsigira umugore. Iki 1000? Nanyishyura ntayo ndayagusubiza. Ndakiguha rwose, ndakiguha. Reka ndebe gutya. Abisi. 1000. Abisi, abisi. Nako fata 2, fata 2. Inyito y'abisi. Ubundi Ndaza kuza kuyagusubiza, ariko. Bari ujye kuhanyereka. Ndahakwereka, ndahazi, ariko gusa ubu utyaza umutwe. Oya, njye menye hakorera ndakwereka. Gusa ndagufasha. Uretse. Nibyo rwose. Kanza mubwira umugwaza afate kujya guhaha. Banza umubwire. Sa ibindi biraza kuza nyuma. Tugende uhangeze. Ndahakwereka ndakugira ngo usubira uhangeze. Ndahakugeza rwose. Sibyo nakubwiraga se kari hafi. Ntabwo ari kure, dore naha, dore naha. Nahangaha akorera. Ahubwo tuvuge ngo reka twumva bari hariya ari imbere. Hano. Hari hari. Reka nkwereke rero. Ngiye ufite umutwe. Umva ngiye nguceceka bindekere. Ngiye gutaka ntakavuga ngo ndapfuye ntabara wirukanka ugende ugereyo umuhuruze aza afate. Nibona injyama ko ari buze. Ntago arancika atama amafaranga yanjye. Ibyo ndabigukorera. Leta nkwishyura. Uri umuvandimwe ndabigukorera ibyo. Sawa rero, sawa. Muganga umuntu adupfiriho, ngwino banguka umuntu arapfuye. Ihute muganga, ihute. Ihute umuntu arapfuye, dore. Ihute muganga, ihute umuntu arapfuye. Mfasha dore sina, mfasha. Ewe muganga we. Umuntu yarakwiriyeho umuntu rwose. Umve amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Amezi ashize arabiri amafaranga yanjye. Iminsi itatu amezi amafaranga yanjye. Nyishyura ideni ryanjye. Nyishyura ideni ryanjye. Nyishyura 20,000 bimenze byo. Meza amafaranga yanjye. Meza amafaranga yanjye. Oya nyishyura. Nyishyura amafaranga. Oya. Meza amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Oya bana. Uretse maze reka mende ko yuzuye. Ntuzongere. Umva nkubwire. Ntimukajye musebya ubw'abaganga. Umve ntimukajye musebya. Umve mufite umumaro munini cyane uhagije, ntimukajye mubasebya. Nta mugabo ukora utyo. Ntabwo wize ndatoroshe. Kwambura umuzamu. Atasiyo ndiyubashe. Sawa.